nizere ko mumeze neza mwiriwe mwaramutse byose bitewe n'aho uherereye uri kureba iyi video ndagusuhuje aho uherereye hose I'm your girl Chris Hoza munyarwandakazi wanyu ukunda kubazanira ama reaction video tugasangira indirimbo nshyashya z'abanyarwanda z'abarundi East Africa n'ahandi hose hatandukanye of course duhera iwacu mu rugo tukareba ibyo abanzi baba batuzaniye so nyuma y'uko nsangiye namwe indirimbo bad ya Bruce Melody nkasangira namwe indirimbo ya Marina nshyashya yitwa Trop Tard afatanyije n'undi muhanzi witwa Binida umbazanira indi ndirimbo of course y'umuhanzi Aline Gahongayire afatanyije na Niyo Bosco we tumaze gukora indirimbo nk'ebyiri ziwe kuri iyi channel ariko n'ubwambere tujye gusanga indirimbo ya Aline Gahongayire so I'm very very excited Aline Gahongayire n'umuhanzi uririmba cyane cyane injyana za gospel amaze igihe kinini mu muziki so wow shout out to her she's doing a great job kuba akomeje kuramba mu muziki vraiment respect so afatanyije na Niyo Bosco nkuko nari maze kuvuga all talent new talent ni ibintu mbega biryoshye bitera n'ubushake bwo kureba no gusangira so indirimbo bayise izindi mbaraga ni indirimbo nkeka ko nayo iri gospel reka tuyisangire murebe reaction yanjye ya mbere nawe usige iyawe hasi in the comments nimba uri mushyashya of course ukande subscribe kugira ngo ntucikwe n'izindi video banakoze kuri iyi channel ntabwo ari gusa reaction video hari n'igihe dusangira na video tuganira ku buzima usanzwe okay twagiye namenye ko hari ubundi buzima mbise ngwengera already there is ijwi rya Niyo Bosco you guys uyu musore koko urumva ukuntu ese njye umutima wanjye ese awufata kugira ngo I'm telling you his voice okay reka turi concentrating you guys ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye iyo uri kumva impano nk'izi ngizi hejuru y'ubwo tubayemo namenye ko hari izindi mbaraga yes you better sing hejuru y'ibyo tubona njye niboneye sivuga kuba saba meze neza bari ahantu heza hateguye neza nk'abantu b'abanyamuziki you know ntabwo bagiye mu bintu biri dramatic ahantu heza bari ahantu hamwe aha haciriritse ariko ubona ko hari ibisabwa byose bambaye neza urabona ko barimo babyita kuba barimo reka ubu rero nyuma y'uko tumaze gusikana ibintu parti ziri fizike z'iyi videwo reka twumve ubu butumwa sasa baduteguriye imiraba igaceceka kandi nyiri izo mbaraga niwe wanzuye ko kandi nyiri izo mbaraga niwe wanzuye ko nategetewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu indirimbo hari abantu benshi yagiye ikora ku mutima hari bamwe banyandikiye hari bamwe banyohereje ubutumwa bugufi ati iyi ndirimbo ufite kuyireba turabizi ntabwo ukunda gukora amagospel menshi kuri iyi channel ariko niyemeje gukora n'indirimbo wenda mutakwitegana kuri iyi channel so you guys iyi ndirimbo ifite ubutumwa bwiza ubutumwa bukomeza abantu ubutumwa bubereka ko batari bonyine ubutumwa bubereka ko ibitangaza bibaho ubutumwa bubereka ko ejo ari heza so abantu benshi yagiye bakora ku mutima barabimbwira rero navuze ati iyi ndirimbo ngomba vraiment kwisangira namwe kandi koko ibyo mwavuze ndi kubibona ndaryama nkizigura nategetewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura kubwira ahantu uhita ubonera impano cyangwa se ko umuntu yahamagawe gukora umurimo runaka
Nkugereje mukibuka igihe Aline Gahongayire yatangiriye umuziki kugeza n'ubu aririmba bwa butumwa budahinduka, sibyo? Hari igihe wibaza uti ukora inspiration, indirimbo zasohotse ku bwinshi wakuzuza amalbum, ariko kuba akibasha kuzana ikintu gishyashya, indirimbo nshyashya, indirimbo nshyashya, ntiwita ubonera ku burya twese hari abantu bafite umuhamagaro, bafite ikintu baje gukora kiri very specific kuri iyi si. You know, hari abantu wabwira ati ndirimba indirimbo imwe ya gospel, ugasanga tubuze n'amagambo. Ariko reba ukuntu amaze imyaka n'imyaniko aririmba, aracyafite ubuhamya bwo kuvuga, aracyafite testimony yo kuvuga, aracyafite amagambo yo kuvuga, aracyafite indirimbo zo kuririmba. Bikora ko hari abantu vraiment babari bafite umugisha, sinzi ukuntu nabisobanura, ariko ni abantu baba bari unique, abantu baba bari special. I'm telling you. Yarambwiye ngo n'ubuhungiro bwanjye n'igihome cy'inkingira, Imana yanjye iteka, ati nzagukiza ikigoyi cyo mu ngoyi. Muri kumva ukuntu naririmba gutya, muri kumva ukuntu naririmba gutya. Ejo bundi yagiye live, ndetse kuba bari gushutinga iyi ndirimbo, aririmbaho gato kuri live, ijwi rye, I'm telling you, hari abanzi ukeka ko ari ibyuma, ariko hari abandi vraiment babi barimo. Like, nari ndi kuri iyo live araririmba, ndavuga nti telefone yanjye burya ni telefone, ni iki? So, icyo nshaka kuvuga ni ukuntu yaba ijwi rya Aline Gahongayire numvise ku giti cyanjye na hano muri iyi ndirimbo n'ijwi rya Niyo Bosco, murarizi already, tumumenya mwarimu hari n'ejo bundi aza kuri televiziyo arimo araririmba. Aya majwi yawe uri kumva ko ari kumwana, amajwi yawe urumva aratuje, arimo amarangamutima, uri kumva ko ibyo bari kuvuga biri kubavamo, uri kumva vraiment bakujyanye mu yindi mood, you know. So yes, indirimbo ntabwo bintunguye ko yakoze ku bantu benshi. Wow. Okay, njye ntabwo nari kujyamana, njye ijwi ryanjye. Wow, like twadukora ibyo twa Niyo Bosco, of course ari gushiramo. We need more of this, we need more of this. We need aba bajene bari kuzamuka bagakorana n'aba bahanzi bamaze gufatisha neza mu muziki. Urabona ko bakora ibintu byiza, buri wese akareba uwo bahuza, maze bakajya badukorera ibintu kuko bahuza ama generation. Nukuvuga hari abantu bakuru bakurikiranaga Aline Gahongayire, hari n'abajene bakurikiranaga Niyo Bosco, twese tugiye guhura gutya, sibyo? Ndabeshye se? Urugero nanjye mbarimo, ndakeka ko njyewe mvuye ku ruhande rwa Niyo Bosco, nkuko nabwiye tumaze gusanya indirimbo ze kuri iyi channel. Ariko urabona ko ahise ampuza na Aline Gahongayire, hari n'abandi ba Aline Gahongayire bahuye na Niyo Bosco. So ni ikintu kizanye kako twa abanyamuziki bakora cyane muri ibi bihe tugezemo, bagahuza impano n'ama generations yo hejuru cyangwa yo hasi. Yes, you better sing. Ariko, she is so beautiful. Let's talk about it. I'm just going to be a right? Like, oh my God, she, her smile, her face, her, her hair. Ok, twakomeje. Karakanyuzemo. Ke tubivuga turi beza. Imana yaremye abantu beza. Yes! Yes! Wow, abantu mbabwiye ngo nsangire namwe indirimbo, ndabashimiye cyane kuko indirimbo kabisa.
Harabantu bari mu bibazo wowe urahangaha nta kibazo ufite so rimwe na rimwe tujye twikubita agashyi ibyo twibutse ko turaryama tukisegura right so wow ndasiga link ya official video hano hasi mugende muyirebe muyisangire n'abantu banyu twereke urukundo iyi video twereke urukundo aba bahanzi bacu bafatanyije kabisa nkunze ubufatanye ndabukunze cyane kuko nkuko nabivuze bwahuje abantu wenda batari no kuzahura kubera ibihangano bitandukanye so iki kintu nicyo ngiyewe nkuyemo na message nziza amajwi meza uri kumva ko bari kudukora ku mutima amajwi yabo yuzuyemo amarangamutima so ndabikunze cyane so mubere ku rukundo kandi nanjye utanyibagiwe ukanze subscribe kuri iyi channel kugira ngo dukomezanye dusangire indirimbo zigiye zitandukanye shyashya z'abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga murakoze cyane kuba murebye iyi video ndabashimira cyane ubwo mufate umwanya mujurebe n'izindi zabashimisha kuri iyi channel hari ibiganiro bigiye bitandukanye maze ubundi dukomeze tugendane tubane muri uyu mwaka n'umuhungu uzaza n'umuhungu imana n'ibidushoboza ndabakunda cyane ubwo nawe utamwira iyi video bye.